Umva viye, garuka, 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 garuka. Nta n'isoni. Uzi ko sinzi niba musigaye mwarabaye gute? Bite? Garuka, garuka, garuka. Kiseka. Soni. Uzi ko usigaye warihaze? Urifashe rero uragiye, urashoreye uragiye. Usize inota y'1000 hariya. Ibiryo birahari birumvikana. Umuceri urahari, akawunga karahari, amavuta arahari. Uri kunyumva? Ariko ikibazo gihari ni kimwe. Usize inota 1000, inota 1000 ikora iki? Ariko urambye ngo ibiryo birahari kuko. None no kujya no ku kazi. Niba ngo amafaranga inota y'1000 ufite ko ibiryo birahari. Umuceri naguze, amakara narayaguze, amavuta arahari. Hanyuma ushaka kongera kahangayiza. Urumva ushaka ngaho. Ubwo rero nawe uri kumva inota y'1000 ari amafaranga usize hamwe. Ugiye kugenda uyajyane mu ndaya zawe, muri izo nshoreke zawe. Inota y'1000 se ubundi mbwiza nk'ukuri. Wowe wayaguhaye wayakumarira iki? Mbwira nk'ikintu yakumarira. Uzi ko ahubwo ungera urugo rurambiwe. Aho ngenda ubona ngenda no kuza guhamagarira abayobozi. Kuko ngenda ndabona ibi bintu bya hano ndabirambiwe, ndabirambiwe. Urugo aka kanya urarurambiwe. Urarwikore mbese wumva urushyize ku mutwe urarambiwe. Habaye iki? Kuko utariye, kuko utanyweye, kuko utaryamye, kuko nta kintu kimwe utakorewe. Buri mbese urimo urananshaka. Ugenda kumbuza kujya ku kazi. Ng'1000. Hanyuma ashaka sangahera. Bashaka ngahe? Ubwo urareba rero ukabona wajya mu kazi. Ukajya mu kazi usize inote y'1000 muri uru rugo. Ariko we ngo ibiryo birahari. Ibiryo se, ibiryo narebye ubona inote y'1000 ubwawe amafaranga wasiga. Ese ubundi kuki wumva ko njye nta n'ahantu najya ngo nkenere itike? Buri kimwe cyose ni ugusaba. VM iki. Ariko uzi ko wongera nabaye n'umukozi wawe hano. Genda umukozi wawe aha ngaha. Ku buryo ugomba kunsiga hano ukansanga nanjye ibiryo birahari, ibiryo birahari, ibiryo se n'ibyo ukundatira. Ubu tuvuge ko niyo yaba hari ibiryo njye ntakenera kugira ikindi kintu ngura. Nzajya gusaba amayinite, nzaguhamagara. Biye amayinite. Ubundi ninguhamagara nzaguhamagaza iki? Muhamagaye ubwo ngubwo bwo. Naguhamagaza iki? Ku buryo nabona n'akantu nanjye ubwo ngerega nanjye ndi umuntu. Ku buryo ntafata akantu nkajya kukanywa se. Nzakanywa ariko nagusabye. Niki utagenda? Siko musigaye musetsa. Noneho ngo akantu. None urashaka kujya mu mabyeri. Mbese urumva ko ibiryo ntabwo bihagije. Bitumye ngo urugo ngo urarwikoreye none. Akanakumira ko ariko nzakora iki? Ko nta kintu mba ntakoze. Ntagerageje habe na kimwe. Iyo ukeneye umwenda ndawo. Wakenera amaherena nkankayaguha. Amayinite none se ubundi ubisabye bitwaye. Reka nkwereke. Mbabarire cyane. Ntukashaka kuncumuza. Buri kimwe cyose ndakigugurira. Ariko ubona ubwo nta n'isomo ufite ubundi umbwira ibyo bintu. Ngo ndakugurira imyenda urayikeneye ndakuguriye, ukeneye iki ndakuguriye. Ariko ungurira kuko nabyo nabikwatse. Ibyo byose ngombera kwaka. Nzake. Ese ubundi ubona nta bandi bagabo bari hanze ku buryo nabaka ari amafaranga. Mbese wirwe unyicisha umva barekazi. Ngo iki ngusigira iki? Ariko nawe uri kubona mbese iyi ni iposho usize mu rugo. Ndakenera itike, nkenera amayinite, nkenera iki. Aya ni amafaranga, aya ngaya nawe, aya ngaya yaguhaye wowe. Nawe nyafatanya yaguhe buri munsi, aya yakumarira iki? Ujye uyansigira nyine nongere mfate gusubiza. Yakumarira iki? Mbwira nk'ikintu amafaranga yakumarira. Ariko se noneho akira n'iki 1000. Akira n'iki 1000. Njyewe amafaranga 2000. Ufite amafaranga nzu yajyanye he? Yafata ariko. Mfata amafaranga 2000 uzi kamaze nkubwiza ukuri. Sibyo? Naya ngayo ubwayo ntayo nafata. Niba utemeye gusiga inote y'amafaranga 500 hano muri rugo. Ntaho uri bujye. Umva, ndakubwiye ngo ibyo nakubwiye rero urabyumvisha. Niba udashoboye gusiga amafaranga 500 muri rugo. Ntaho ujya, nta kujyaho, uraguma aha ngaha. Aya mafaranga yayanze. Nta soni. Urumva atari kumumagara ukaza nawe ngaho urayanze. Uretse. Wose wakajyaho. Wowe urakajyaho. Aya mafaranga urayanze. 2000 nabyo urabyanze. Umva ndakubwiye ngo niba udashoboye gusiga inote y'500 muri runo rugo nta kazi uri bujyeho. Kandi ahubwo n'ikindi kugira ngo wumve ko noneho ngenda ndambiwe amafaranga uri usiga muri runo rugo ndaguhamagara abayobozi. Abayobozi bo nibo bagezweho. Ni ukuvuga ngo hejuru y'ibyo kurya biri hano byose byuzuye, hejuru y'uko hano nta kintu na kimwe cyahabuze, none ikibazo ni amafaranga yuko niba 1000 nakiguhaye uracyanze na 2000 urabyanze. Njye sinzi icyo nzakora, sinzi icyo nkora iki se? Nkora iki? Uri kumva wakora iki? Ariko urashaka nzajye mu mugozi nibyo ushaka. Uri kumva umugozi ari wowe, uri wese umugozi uri kumva ari wowe cyo kintu cya hafi ushoboye. Dore ngo wowe nawe hafi yawe urahari. Ariko ubu ngubu nzakora iki koko? Uru ni urugo ni iki? Ntabwo ni umusaraba. Sinzi icyo bange. Nyica musuru ninjya wakwishisha. 1000 uracyanze. Mu gihe kindi wakyanze. None usigaye usa n'inyuma yanjye wirukanka ngo garuka viye. None ugeze naho ugereka ngo ngo n'umugozi mbese nta n'imwe mfitiye. No mbese n'umugozi nzajyemo. Hari n'akari kajambo numvise ngo hanze abagabo barahari baguhangahe wowe. Umuryango ngo ndajya mu nshoreke hari ukurusha ubwiza uzanaga niba nyatanga ubwo abandi bagabo batanga kuko mutekereza ko dutanga amafaranga ubwo namwe barayabaha. Noneho reka nkwereke uzajya ugenda uzana yawe. Mbese umpaye uruhushya njye nzana ngahe ngewe nzana ngahe icyo kintu ngikibajije. Uzi ko nta soni usigaye ufite burya mva cyakoze mu buzima ariko we umpaye uruhushya njye ngenda noneho. Noneho nta ribi kuko umpaye uruhushya nzayagenda mbere uhuze nyuma yanjye kuko none kumva nje wowe ubanje ukagenda nkaze nyuma yawe waba unamenyereye. Ubwo njya kujya mbyuka mu gitondo mbere yawe ngende kuko mpagira uruhushya. Ariko ibyo ngibyo utagira ngo uragenda ntaho ujya. Ntaho urabona urimo urashyika umeze nk'ushaka kugenda sinzi ngo baraguhamagaye ntaho ujya. Reka nkwereke. Mbese wahagaze washingaraye washikoye ngo ntaho njya. Reka nkwereke none. Yafata nutayafata amafaranga nayikwishyura inzu nutayafata uyareke. Umva urajya hehe se ubwo? Usigaye wajugunyira amafaranga. Umva reka nakubwiye ko ntaho uri bujye. Umva garukira ko ntaho ujya usigaye unjugunyira amafaranga nta n'isoni ufite. Umva reka nakubwiye ngo nta hantu ujya. Ntaho ujya. Urajya he? Uzi ko nta soni ufite? Nakubwiye ngo ntaho ujya ukivuga ngo urasigaye amafaranga. Nta kazi wajyaho. Se wakajya wundi he? Wakajya wundi. Udasize inote y'5000 muri runo rugo. Ugasiga bino 2000 nabyo ubu nagiye. Nabwiye ngo ntaho wajya. Udasize inote y'5000 hano ntaho wajya. Mbese urumva ashaka akazi hano. Iyo stock urimo kuvuga nayavuye mu mafaranga yo ku kazi. None murashaka kumbuza kukajyaho. Ibi ni ibiki ariko? 5000 mbigusigire buri munsi. Nindangiza na stop. Fata maje kamwe. Sige ibiryo cyangwa njya kurya bita. Wirwarize. Noneho nyuma y'ibyo ngibyo ushaka kujya ku kazi kandi niko kavamo nyine amafaranga y'inzu y'abantu. Ubwo rero reka nicare mu rugo nawe twicarana aha ngaha noneho ibindi n'ababakore noneho nibo uvuga noneho nzareba uko no kutanyurwa kwawe. Ubwo noneho reka ngende nicare mu rugo ibindi tuzaba Imana ruzaca n'Imana. Ruzaca Imana ibyo nkubwira ni ukuri. Nimusigire 5000 musigire stock y'ibiryo. Nkorera miliyoni zingahe? None uruganda nkoramo n'u Rwanda. Ye? Reka ngende. Tugende tujye kwicara. Ubwo ko ntawe ujyayo nyine nsubira mu rugo. Ye, reka mbireke. Reka mbireke. Reka. Umva nakubwiye ko ntaho ujya. Mbese bimbwiye iki? Reka tugende. Mbese birandeba. Ngo n'abayobozi bagiye kuzamo. Kuza gusa. Ndabazana nyine. Turabona.